Turabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Ni Bosco ndagarutse. Hari hashize igihe kirekire tutabonana kubera impamvu zitaduturutseho. Twarahuze cyane, twagiye mu bintu byinshi cyane, ariko Imana yabaye mu ruhande rwacu, ntago yaturetse, ntago yaduhishe kurabagirana ko mu maso hayo. Muri aka kanya rero, mbere ko ninjira mu kiganiro nabateguriye, ndi bugendemo nitonze kubera amakuru menshi ndi bubahe, ndabanza gusenga. Mana, turagushimye, turaguhimbaje, uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza, uri Imana y'urukundo. Muri aka kanya turi imbere yawe, turi muri wa mwanya waduhamagariyemo gukoramo. Mana, nta wundi wahamagaye muri aka kanya. Muri uyu mwanya ni jyewe wahamagaye, n'abandi wagiye uhamagara bari mu mwanya wabo, nanjye ndi mu mwanya wanjye. Rero Mana, ndagusabye ngo uhagarare kuri jyewe, ubwire ubwoko bwawe, uncecekeshe, wowe uvuge. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nkuko nababwiye, hari hashize igihe kirekire tutabonana. Uyu munsi rero nabategura ikiganiro, ariko ntabwo nagiteguye uyu munsi. Hashize igihe kirekire ngiteguye, ariko nagiye mpura n'imbogamizi nyinshi zituma ntagitanga. Satani yagiye yitambika, ariko Imana ishimwe, uyu munsi ngiye kugitanga. Ndakora uko nshoboye kose, ngende buhoro kuko hari amakuru menshi ngomba kubaha. Hanyuma Imana irabana natwe. Mbere yuko ninjira rero mu kiganiro, reka nsuhuza abantu bose aho bari ku isi, abakunda The Book TV. Ikaze kuri The Book TV. Nanone iminsi 10 ishize tutabonana, twari dukumburanye. Ikaze abantu bari muri Afrika, abantu bari i Burayi, abantu bari muri Aziya, muri Australia, muri Amerika, abantu bari hano muri Canada aho dutuye. Ndabasuhuje, Imana yamwe bamera umugisha, kandi mugaruke kuri The Book TV kandi muhabone ikaze. Tugumye kuganira, tugumye kubona byinshi, twunguke byinshi iby'Imana duteguriye tubimenye. Mbere yo ko ninjira mu kiganiro cy'uno munsi, ikiganiro nise ikivugo cya Satani kimworosora ukwari. Ikivugo cya Satani kimworosora ukwari. Ndasoma ijambo ry'Imana muri Matayo ibice 10 umurongo wa 16. Haravuga ngo, dore mbatumye nk'intama hagati y'amasega, nuko mugira ubwenge nk'inzoka, kandi muzabe nk'inuma mutagira amahugu. Dore mbatumye nk'intama hagati y'amasega, nuko mugira ubwenge nk'inzoka, kandi muzabe nk'inuma mutagira amahugu. Muri Hoseya ibice 7 umurongo wa 11 haranditse ngo, Efurayimu ni nk'inuma y'injiji itagira ubwenge, batakira muri Egiputa bagahungira no muri Ashuri. Efurayimu ni nk'inuma y'injiji itagira ubwenge, batakira muri Egiputa bagahungira no muri Ashuri. Iyo bavuze ngo batakira muri Egiputa, nuko Efurayimu bundi yari representaga ari amoko 10, iriya miryango 10 y'Abisirayeli yose. Hari aho yari representaga na Efurayimu. Nukuvuga ngo bari abantu batakira muri Egiputa bagahungira muri Ashuri. Turi mu bihe bya nyuma, abantu benshi kubabwira ibintu bikomeye biri kubarurira, biri kubabihira. Hari umuntu wigeze ambwira, arambwira ngo iyo mvuze ibintu byawe cyangwa nkabiparitaja, ngo abantu barambwira ngo ibintu byawe, ngo ibi bintu uko biba bikomeye cyane, ngo biduhera iki. Abantu bamenyereye kurya isukari iryohera mu kanwa, ntabwo bamenyereye umunyu, kandi umunyu niwo butumwa bwiza, kandi natwe tugomba kuba umunyu w'isi. Umunyu urakarata, urasharira, ariko uravura, uromora ibisebe, ukarinda kubora. Niyo mpamvu rero muri no minsi ya nyuma kuvuga ubutumwa bukomeye nk'uko turi kuvuga bitubereye ikibazo gikomeye. Baraduhinda ahantu henshi cyane. Hari n'uwo nabonye avuga rwose ati, aba bantu bavuga Yesu uzaza, ntibavuga Yesu uturimo, nta kigenda cyabo, bari kuvuga undi Yesu. Barashaka kwigumira mu isi, barashaka kwiryohereza mu isi, barashaka kugenda mu modoka meza, barashaka kurya ibiryo byiza, barashaka kwambara neza, barashaka kubyara abana beza, kugira abagabo beza, kugira abagore beza, kuzenguruka isi, kuvuga bakabakomera amashyi. Nibyo bashaka, ntabwo bashaka kuva mu isi. Ariko isi iri gushirana no kwifuza kwayo, kandi umwanzi Satani yagiye abahuza mu bintu byinshi cyane, atuma batamenya urwango Satani afitiye inyoko muntu yose. Ntabwo wamenye urwango Satani afitiye inyoko muntu yose. Uyu munsi nasomye igitabo cyitwa Le Gouvernement Mondial de l'Antichrist Intégral, cyanditswe na Serge Mona, partie ya 3 yitwa Guerre contre Dieu et asservissement de l'homme. Guerre contre Dieu et asservissement de l'homme. Le Gouvernement Mondial de l'Antichrist Intégral, Serge Mona, ngo ni gouvernement, ni ubutegetsi bw'isi yose bwa Antikristo. Donc intégral ngo bagitanze igitabo cyose uko kingana,
cya Serge Mona, ariko nari gusoma igice cya gatatu cyitwa guerre contre la servissement contre Dieu et la servissement de l'homme. Bivuga ngo ni intambara yo kurwanya Imana ndetse no kugira abantu abacakara. Natangaye cyane ikivugo cya Satani cyasohotse muri iki gitabo, ariko kigeze no gusohoka mu kinyamakuru cyitwa La Vérité cyo kiburayi mu Faransa. Icyo kivugo cya Satani nagomba kukivuga nkuko we yivuga, avuga ati ndi, ariko nanze abantu bazakata bakajyana ibintu, abantu bakagira ngo nigiye uri kubivuga kandi ari Satani wayivugaga, akabyandikisha umuframaso akabicisha muri kira kinyamakuru cyitwa La Vérité. Serge Mona nawe akabikoporera muri iki gitabo cye cyitwa Le gouvernement mondial de l'antichrist intégrale, troisième partie, guerre contre Dieu et asservissement de l'homme. Donc nabisubiye nago mbisubiramo, nabivuze ni intambara yo kurwanya Imana no guca no kugira umuntu umucakara. Icyo kivugo rero kiravuga ngo atwikiriza isi ibisigazwa byo gusenya kwe, les ruines, ayinika mu migezi y'amaraso n'amarira, ahindura ibyiza kuba bibi, yanduza ibyeraga, abirandura ibyari bikomeye, akora ibibi byose ashoboye kandi yifuza kubikora ubuziraherezo. Urwango gusa. Iyo abaruzi ubujyakuzimu, uburebure, ubuhagarike, ubugari bw'urwo rwango, wagira ubwenge buruta ubwabayeho kuva isi yakaremwa. Mbega ukuntu ubwo bwenge bwose bwagombye guteranirizwa hamwe. Uko yangana niko ababara. Urwango rwe n'umubabaro we ntibipfa, kuko atakwibuza kwangana nkuko atakwibuza kubaho. Uwo ni Satani. Urashaka kumenya icyongera urwo rwango se? Urashaka se kumenya icyongera urwo rwango n'umubabaro we? Nuko azi ko mumbabarire. Ntabwo umunsi nshaka gusubiramo iki kiganiro ko nagiye ngisubiramo inshuro nyinshi cyane Satani agenda ntega. Aravuga ngo urashaka kumenya se icyongera urwo rwango n'uwo mubabaro we? Nuko azi ko ibyo akora byose abikorera ubusa, kuko azi ko yatsinzwe. Uyu munsi mu kiganiro cy'uno munsi ndabereka ukuntu Satani azi ko yatsinzwe, kuko azi ko yatsinzwe. Niba ushaka kumva uko ababara nuko yangana, ashobora kwangana no guteza umubabaro nk'uko aha abantu ibisaga byiza bisaga, cyangwa se umunezero usaga, ngo n'urukundo entre guillemets Satani atanga. Ngo we Rusuferi yahindutse Satani, abereyeho gupinga gusa, ngo bafite isi yose mu bitekerezo bye, kandi ni ufashe udushumi tw'ibibi byose bikorwa n'ibizakorwa. Ngo nawe afite idini, ngo kandi iryo dini ribamo kompanyi ya Satani, nk'uko mu idini ryanyu habamo kompanyi ya Yesu. Ahangaha ni ikinyoma gikomeye, kuko na kompanyi ya Yesu yo bitare Jesuite nayo niye. Ngo nk'uko mu idini ryanyu habamo kompanyi ya Yesu, ati muzi abari bose iryo dini muzi ryari ryo, ngo n'abaframaso. Iki ni ikivuga cya Satani, nakivuze mu buryo bwo gushyira kumuvuga ari we, ntavuga nk'uko yivugaga, kuko ntashaka ko abantu bazabikurura bakabihindura uko bitari, kuko abantu muri no minsi basigaye barwanya ubutumwa bwiza mu buryo bwose. Satani rero ni umwanzi w'isi, ni umwanzi w'abantu. Abantu benshi ntabwo bazi ko Satani bamufite nk'umwanzi. Abantu benshi ntabwo bazi ko Satani bamufite nk'umwanzi. Niyo mpamvu bahindutse nka Efraimu, nk'inuma y'injiji ijya itakira mu Egiputa igahungira muri Ashuri. Muri Ashuri ni hari mu banzi b'Abisirayeli, mu mbabarire. Muri Ashuri hari mu banzi b'Abisirayeli. Mu Egiputa niho bavuye bari mu buretwa, niho bavuye bahunga bava mu buretwa, ariko ngo basubira mu Egiputa bakahatakira, ndetse bagasubira no muri Ashuri. Ngo ni nk'inuma y'injiji. Yesu nawe akavuga ngo dore mbatumye nk'intama hagati y'amasega, mugende mufite ubwenge nk'ubw'inzoka, kandi mube nk'inuma zitagira amahugu. Imana ishimwe cyane. Muri no minsi rero nari nateguye icyigisho kivuga ngo ingabo za Satani ziri kurwana kinyuma. Ntago nabashe kugitanga, ariko uyu munsi ndagitanga nk'uko kiri, kandi ndashima Imana yuko hirya y'intambara umuntu bari kurwana Imana ibasha kuzimucishamo, akabasha gukora umurimo wayo.
icyigisho kino munsi rero nacyabwiye kiravuga ngo ingabo zo hejuru n'abami bo mu isi bari kurwana ikinyumanyuma. Ingabo zo hejuru ari z'abadayimoni n'abami bo mu isi bari kurwana ikinyumanyuma. Nabwe ko muri gisirikare cyane abantu bazi iby'igisirikare bazi iterime bita withdraw ni mu cyongereza, ariko mu gifaransa ni repli technique tactique cyangwa se repli general. Ni ukuvuga ni ugusubira inyuma ukava mu birindiro byawe kugira ngo wenda ushobore kwiyorganiza neza wongere utere, cyangwa se ugasubira inyuma ukava mu birindiro byawe kugira ngo mudashira kuko mubona mwatsinzwe. Abasirikare bato baba bari ku rugamba ntabwo bamenye ibiri kuba, bumva baha amategeko cyane. Niyo mpamvu giye nanze kujya mu gisirikare, sinkunda umuntu umpa amategeko atansobanurira impamvu ngomba kwexecuta iryo tegeko. Abasirikare batoya benshi bakora izo repli tactique cyangwa repli general batazi ibiri kuba, bababwira ngo tugende musubire inyuma gusa. Ariko abasirikare bakuru baba bazi ibiri kuba, ariko ibanga ryabo rikagenda ryiyongera cyangwa rigabanuka bitewe nuko bazamuka mu ntera. Satani rero ikintu yavuze muri kiriya kivugo cyasohotse mu gitabo cya Serge Mona kikongera kigasohoka mu kinyamakuru cyitwa La Vérité cyo mu Bufaransa, yavuze ngo ikimubabaza cyane kimutera agahinda ngo nuko azi ko akora byose, azi ko akora biriya bibi byose abikorera ubusa kuko yamaze gutsindwa. Satani yamaze gutsindwa, arabizi neza ko yatsinzwe, kandi n'ingabo ze zo hejuru z'abadayimoni zirabizi ko zatsinzwe, na bamwe mu bami bakomeye barabizi ko uru rugamba batazarutsinda. Bari kurwana intambara bazi neza ko batsinzwe, bazi neza ko bamaze gutsindwa. Reka dusome ibyahishuwe ibice 17 umurongo wa 14. Haleluya. Ibyashuwe 17 umurongo. Iyi jambo narikunda cyane, shobora kuba maze kurisoma nk'inshuro 3, ariko ni ijambo umuntu w'umukristo yagombye kumva akarisobanukirwa. Ijambo riravuga ngo bazarwanya umwana w'intama, ariko umwana w'intama azabanesha, ngo kuko ari we mutware utwara abatware n'umwami w'abami, kandi abari kumwe nawe bahamagawe nawe batoranijwe bakiranutse nabo bazayinesha. Imana ishimwe cyane. Biragaragara ko Satani hagurukiye kurwana, ararwana intambara kandi akora ibikomeye ibibi byinshi cyane, nkuko yavuze ngo iri couvre le monde de ruine, bivuze mu gifaransa nkuko byari byanditse, ariko ngo yuzuza isi ibisigazwa byo gusenya kwe, kandi akayinonda akayindika mu maraso n'amarira. Ariko ibi byose ngo abikorera ubusa kuko azi ko yatsinzwe. N'ijambo ry'Imana niko rivuga, kandi Satani n'abadayimoni bizera ijambo ry'Imana kuko bazi ko byavuzwe n'Imana itabeshya. Imana yabaremye. Ijambo ry'Imana yavuze ngo bazarwanya umwana w'intama, kandi umwana w'intama ngo azabanesha kuko ari mutware utwara amahanga, atwara abatware n'umwami w'abami, kandi abari kumwe nawe. Haleluya. Bahamagawe nawe, batoranijwe nawe, bakiranutse nabo bazayinesha. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Dusome muri Yesaya ibice 24 umurongo wa 19 kugeza ku 23. Haravuga isi iramenetse, isi irayaze, isi iranyeganyejwe cyane, isi iradandabirana nk'umusinzi, kandi izanyeganyezwa nk'ingando. Igicumuro cyayo kirayiremerera, kandi izagwa yo kongera kubyuka. Uwo munsi Uwiteka azahana. Haleluya. Hangaha muhumve. Uwo munsi Uwiteka azahana ingabo zo hejuru mu ijuru n'abami bo mu isi. Uwo munsi Uwiteka azahana ingabo zo hejuru mu ijuru n'abami bo mu isi. Bazateranirizwa hamwe nk'uko imbohe ziteranirizwa mu rwobo, bazakingiranwa mu nzu, kandi iminsi myinshi nishira. Haleluya. Imyaka 1000 nishira, bazagenderwa kugira ngo bacire urubanza rwo kujugunywa mu muriro w'Iteka. Imana ishimwe cyane. Murongo 23 aravuga ngo nuko kwezi kuzakorwa n'isoni, n'izuba rizamwara, ngo kuko Uwiteka Nyiringabo azategekera. Haleluya. Ku musozi wa Siyoni ni Yerusalemu, kandi ngo azahabwa icyubahiro imbere y'abatware bakuru. Imana ishimwe cyane. Satani n'ingabo z'abadayimoni rero bazi ko barwana n'umunyacyubahiro ukomeye, kandi ubarusha imbaraga, ubarusha n'impamvu yo kurwana, ubarusha n'igitinyiro. Imana ishimwe cyane. Iyo usomye muri Yakobo ibice 2 umurongo wa 19 aravuga ngo wizera yuko Imana ari imwe rukumbi, ni byiza, ariko abadayimoni nabo barabyizera bagahinda umushyitsi. Wizera yuko Imana ari imwe rukumbi, ni byiza, ariko abadayimoni nabo barabyizera bagahinda umushyitsi. Hari umuntu twaze tuganira aranyandikira ngo umuntu ngo akubwiye
ngo ko hari izindi mana zo gusenga, ngo kandi ngo hari n'izindi nzira zo kuzagera mu ijuru, ngo wamusubiza iki? Aba bantu bayobejwe na Satani, kandi Satani ibyo yababwiye by'ibinyoma, we yizera ibindi, yizera ko Imana ari imwe rukumbi, yizera ko Imana ari imwe rukumbi, kandi we n'abadayimoni be ingabo ze bayihindira umushyitsi. Muri Matayo ibice 8:29 hari ahantu Yesu yakijije abantu babiri bari barwaye abadayimoni. Yenye ngo barataka cyane bati, duhuriye mwana w'Imana, mbese uje hano kutwica urupfu n'agashinyaguro igihe cyacu kitaragera? Abadayimoni bazi ko igihe cyabo kizagera, bagafatwa, bagafungwa, bagacirwa urubanza, bakajugunywa mu nyanja y'umuriro n'amazuku. Ariko muri no minsi baridegembya, bakora intambara z'uburyo bwose. Niyo mpamvu iki gihe babwiye Yesu ati, duhuriye he, uje kutwica urupfu n'agashinyaguro igihe cyacu kitaragera? Barabizi ko igihe cyabo kizagera. Niyo mpamvu Satani yavuze ngo ikintu kintera agahinda, ikintu kintera umubabaro kandi kinyongerera gukora bibi, nuko ikintu kintera agahinda kandi kinyongerera gukora ibibi, nuko nzi yuko namaze gutsindwa. Nigeze kugira iyerekwa rikomeye, ntabwo nakunze narivuze, ariko ryari iyerekwa rireba igihugu kimwe. Icyo gihugu sindi bukivuga, mugane wa pasiteri wa muvugabutumwa ukomeye wo muri Zimbabwe. Icyo gihugu cyari kimeze nk'inzu nini, ariko ngo iyo nzu yari iyoboyemo umugezi. Tugiye tubona ingona, ikintu kimeze nk'ingona, cyari gisangona ariko kimeze nk'ingona, ari kinini cyane, nakigeranya na Lewiyatani. Kiza cyoga majestueusement ngo cyoga n'ishema n'isheja n'icyubahiro, ngo tugiha amashyi. Abantu bazengurutse umugezi kiri kogeramo, bagiha amashyi. Kinjira uwo mugezi winjiraga mu nzu, iyo nzu nabonaga ari icyo gihugu cyose. Noneho bakinjiraho, ariko ngo umuntu umwe avamo agikubita icumu mu rubavu, ngo tugiye tubona kirasadutse. Abantu ngo cyari cyaje kimbira inzira yose, basohokamo ari bazima. Icyo kintu cyarantangaje cyane, basohokamo ari bazima. Ngo ariko umubabaro wacyo, umubabaro w'icyo gisimba watumye kirasaragurika, gikubita umurizo ahantu hose. Abantu bari mu nzu barasandara, kidusenyeraho inzu yose. Niyerekwa nabonye Satani nawe niko ameze muri no minsi, ari gukubita umurizo hirya no hino, kubera yuko azi ko agiye gutsindwa burundu. Ari gukora ibintu by'ubugome bukomeye cyane, kuko azi ko agiye gutsindwa burundu. Nyamara abantu atwaje igitugu bameze nk'inuma z'injiji, bahugiye gutora amasaka, bahugiye gutora amashaza, yabameneye hasi. Bagiye gutora umuceri, yabameneye hasi. Ntabwo bazi igihugu kirwana n'ikindi, nyamara we ubwe arabizi yuko agiye kurimbura isi n'umujinya we. Niki gituma abantu benshi bahombokera inyuma ya Satani n'ingabo ze, bakemera kujya mu rugamba rwe, bakemera kumurwanirira? Niki? Ni igipindi cya Satani no kwivuga imyato. Igipindi cya Satani no kwivuga imyato. Biriya bintu biri hariya muri kiriya kinyamakuru cyitwa La Verite, byanditswe n'uyu mugabo witwa Serge Mona. Ntabwo Satani abyereka abantu bose, ahubwo Satani abereka ko ari ushoboye, abereka ko ari ubaha ibyiza, abereka ko ari ufite plan nziza yo kuyobora isi ahantu heza, bakamutorera icyo. Kandi afite ikivugo cyiza kinanditse muri Bibiliya, nubwo kitazagerwaho. Afite ikivugo cyiza kinanditswe muri Bibiliya, nubwo kitazagerwaho. Ngira ngo nigeze kubabwira ko kwivuga imyato ari umuco uturuka kuri Satani. Kwivuga imyato, ndabizi ko abana b'abahungu twagiye twiga muri primaire kwivuga, tukivuga imyato. Bamwe bakivuga ibisekeje, abandi bakivuga ibyo kwica kugira gute na gute. Ariko kwivuga imyato ni umuco uturuka kuri Satani. Nare babwiye inshuro nyinshi cyane ko buriya Kayini yaje kubyara abahungu, agera ku mwuzukuru witwa Lameki. Igihe kimwe arivuga, ahamagara abagore be, aravuga ati, bakarameki muze hano nivuge mwumve. Arababwira ati, nukuri data Kayini yahorewe. Ati arabanza aravuga ati, jewe nishe umusore muzira kundema uruguma, nica umugabo muzira kundema imibyimba. Nimba data Kayini
yarahorewe inshuro 7, ni ukuri jyewe Lameki nzahorerwa inshuro 77. Mwibuka Yesu ko yavuze ngo muzaba ari inshuro 77. Umuco wo kwivuga ni umuco uturuka kuri Satani, kandi ntiyawuretse, yagumye kwivuga. Bibiliya iravuga ngo arazera nk'intare yivuga, kandi abantu bumva uko yivuga bagahitamo kumukurikira kubera igipindi cye, Reka twigarukiye ku rugamba ruri hagati tugaruke kuri urugamba ruri hagati y'Imana na Satani. Satani n'abadayimoni n'abagurishije ubugingo bwabo bazi neza ko bazatsindwa. Satani n'abadayimoni n'abagurishije ubugingo bwabo barabizi neza rwose ko bazatsindwa. Niyo mpamvu d'abord bari kurwana intambara nk'iyibyihebe. Buri ibyihebe, ya tactique y'ibyihebe ni tactique de faiblesse, ni tactique y'intege nkeya. Kwa kundi bafata abantu bugwate bakavuga ngo nimutaduha amafaranga, nimutaduha ibingibi ntitubarekura. Hari abantu bagira buriya, hari option ebyiri. Abanyamerika par exemple bo, abanyamerika ntago bajya bagura abantu babo, barabareka. Ntago bajya bagura abantu babo ngo batange ingwate, barabareka. Ahubwo bashobora kugenda bakarwana bakahohoza, ariko ntibajya batanga ingwate kuko bazi ko abantu bafata abantu bugwate baba bashaka amafaranga. Nuvuga ngo hari option ebyiri. Umuntu yafashwe bugwate ushobora kumwihorera agapfana n'uwo muntu wamufashe, cyangwa se ukajya kumuvana ne option eshatu, cyangwa se ugatanga iyo ngwate, nubwo rimwe na rimwe iyo ngwate ishobora gupfa ubusa. Satani rero abantu yafashe abamugurishijeho ubugingo, Imana izabareka bapfane nawe. Abadashaka guhitamo Imana izabareka bapfane nawe. Niyo mpamvu ari muri position de faiblesse ikomeye cyane. Icya kabiri, abami bo mwisi abari imbere mu bwiru bwa Satani bamaze kwishakira ubuhungiro. Bamwe biyubakiye ibihome. Nahoze nganira n'abantu ku rubuga duhuriyeho, nganira nabo ndi kubereka ibihome abami bo mwisi bicukuriye mu butaka, barabyubaka, barabikotera, barabifortifia na beto arme, bashyiramo ibintu byose bishoboka. Abantu bazi ibyo kubaka bazi ibyo bita beto arme. Icyari cyo ni beto ikomeye cyane birimo n'ibyuma, bashyiramo ibintu byose bishoboka. Bavuga ati niyo mutingito waza nahanga twahungira, niyo haba intaze guerre nucléaire, intambara z'ibisasu bya kirimbuzi, nahanga tuzahungira. Abandi bafite amafaranga arenzeho baguza amatike ngo abajyana muri Mars. Hari umugabo witwa Elon Musk umaze igihe kirekire agurisha amatike, afite projet yitwa SpaceX, agurisha amatike abantu ngo azabajyana muri Mars guhungirayo Satani. Ariko ijambo ry'Imana ngo niyo cyari cyawe waza cyarika hejuru mu nyenyeri, ukaba ariho ucyarika ngo naho nzahaguhura. Abo bari mu butaka bo rero ntibazi nicyo bicariye, kuko bicariye hejuru y'amazuku azabarimbura. Ashobora no guturikira mu butaka bari koga, kuko hari ibihome, hari ibyo bita bunkers, niko babyita. Hari bunkers zirimo ibintu byose n'amapisine byose ibintu byose ashobora kuhahungira akahamara imyaka n'imyaniko bitewe n'ibiryo afite uko bingana. Bazajya kubona bumve amazi arabize, bari muri pisine, babona arabize aratogose, bajye kubona bone amazuka ateruye byose arashwanyuje, bashyanye nabyo. Abami bo mwisi rero n'abakomeye bari mu bwiru bamaze kwiyubakira ibihome, bamaze kwishakira ubuhungiro. Ibyabereye Beningham mwarabibonye, abantu benshi ntago babyitegereje ngo bamenye ibyo ari byo, ariko Satani yari ari guca amarenga akomeye cyane. Ari amarenga mutabonye akomeye cyane. Mbere yuko ninjira mu byabereye Beningham, nagira ngo nongere mbereke cya kimasa ku bantu batakibonye. Dore nuko cyari kimeze gutya. Ikimasa baramije Beningham cyari kimeze gutya. Uyu mwana ureba ukiri imbere, ikintu afite ni Kristo ni ikintu kimeze nk'ikibuye ariko kimurika, ni nk'isarabwayi ariko rimurika. Abantu batazi antecedent y'iyi Kristo ni inyenyeri zari zaguye. Turibuze kureba ikintu inyenyeri kugwa ko inyenyeri bisobanura, byanditse no muri Bibiliya mu Byahishuwe ibice 6:13. Turibuze kureba icyo bisobanura, dushobora kuba twarabyenterprete nabi. Iyi Kristo ni inyenyeri yari yaguye. Uyu mwana arayitora, arabanza arayiramya, arayisenga, arangije ayijyana imbere y'iki kimasa cyari cyaje gifite umujinya mwinshi. Arangije cyari gifite ubundi amaso atukura, arangije agitunze kitakigira amaso y'umweru, kirishima, kimanuka kigiye kumwegera. Hanyuma igihe kiragera, abantu nabo babona ko byagenze neza, baza bafite ibindi za Kristo zabo, nabo batangira kukiramya. Wa mwana nguyu hejuru akana mubona kari hano ngaka kakicaye hejuru, niko kagenda, niko kamaze gutsindira kugikaruma, cyangwa se kugicogoza, cyangwa se
kugiturisha kubera ko kari gafite iriya nyenyeri, kiriya kimanyu cy'inyenyeri cyamanyutse karamye. Kristo za Kristo rikide. Mbabarira, hari igihe ntakunda ibi amagambo nakunda kuyashyiramo cyane kugira ngo ntatira attention y'amarogaritime y'amarigoritime y'aba bantu. Ariko nagira ngo mbabwire ngo Satani yarari guca amarenga akomeye cyane. Ngira ngo muraza kureba ahangaha ni abana bari kugikuraho maske bayivanaho, wa mwana akiri hejuru nanone yerekana ya Kristo, n'abandi bazengurutse bafite bya Kristo. Ariko nagira ngo babwire ngo ni inyenyeri zari zaguye, barazitora baraziramya, bazijyana imbere y'iki kintu kukiramisha izo nyenyeri zaguye. Ikindi hari icyo bita Tour de Babel, umunara w'Ibabeli murawuzi. Ubu noneho wari uvuguruye usa neza, barawubatse usa nkaho urangiye, nawo wari uhari. Ibintu byatwaye des millions de dollars bategura ibintu byo kuducira amarenga. Ibyabereye Birmingham nkuko nabibabwiye, berekanye inyenyeri zigwa, ntago nabyerekanye hano, ariko imwe mu nyenyeri zaguye n'iri yuramwana yatoye ayizana nka Kristo, ayimurika imbere ya kiriya kintu. Berekanye akana k'agakobwa ariko kari kuyitora nyine kayereka kiriya kintu. Berekanye abantu bafite inyenyeri nabo bagiye imbere ya kiriya kintu kugira ngo bakerekanye. Berekanye umunara w'Ibabeli, berekanye kiriya kintu kimaze gutuza kubera ko bakimurikiye za nyenyeri zaturutse mu ijuru zikagwa, bakazitora bakaziramya, barangiza bakazijyana imbere ya kiriya kimasa kigereranwa na Satani cyangwa Antikristo. Ibi byose byanteye kwibaza gukomeye no gusubira ku murongo wo mu Byahishuwe ibice 6 umurongo wa 11 kugeza ku wa 13. Reka ngende buhoro. Ibyahishuwe ibice 6 umurongo wa 12 kugeza ku wa 13. Aranditse ngo nuko mbona amena ikimenyetso cya 6, haba igishyitsi cyinshi, izuba ririrabura nk'ikigunira kibohesheje ubwoya, ukwezi guhinduka amaraso, inyenyeri zo mu ijuru zigwa hasi nk'uko umutini iyo unyeganyejwe n'umuyaga uragarikira imbuto zawo zitarahisha. Aya magambo iyo umuntu yavuze ashobora kuyinterpreta, ashobora kuyasobanura neza nk'uko yanditse, akagira ngo ni inyenyeri zo hejuru zizamanuka zikikubita hasi. Niyo usomye mu busobanuro bwa Bibiliya bo ntibasobanura neza, muri commentaire biblique ntibasobanura neza nimba ari inyenyeri, bavuga ngo ahari ngo ushobora kuba ari za meteorite zizamanuka zikikubita hasi. Ariko Satani yari kuducira amarenga yuko atari meteorite zizamanuka zikikubita hasi, ahubwo bisobanura ya myuka y'umwijima izamanuka ikikubita hasi, aribo badayimoni. Ahangaha ndaza kuherekana aribo badayimoni. Nagira ngo mubwire ngo nta kintu Bibiliya itavuze, ahubwo ntabwo twabashije kubisobanura. Niyo mpamvu bisaba gusobanukira ubwiru bwa Satani kugira ngo umenye aho ibihe bigeze, umenye n'icyo Bibiliya yavuze. Nagira ngo mbabwire ngo kuri akumanuka kwa Rezerohimu ni refort cyangwa se abanyembaraga, abadayimoni, ingabo za Satani, gutega ko muri 2025 Satani yarakuvuze, bari guca amarenga yuko ariko kugiye kumanuka hariya, kandi abazabakira bakabasha kubakira abo Elohimu nibo guhagarara imbere ya Satani, guhagarara imbere ya Satani n'abadayimoni. Nagira ngo bereke ko ari inyenyeri. Izo nyenyeri rero atari inyenyeri zisanzwe, ahubwo ari abadayimoni. Reka dusome muri Yuda igice cya mbere umurongo wa 13. Menya ni kwihuta cyane. Dusome muri Yuda igice cya mbere umurongo wa 13. Haravuga ngo ni umuraba wo mu nyanja ushega babiri furo, ari ryo ibereye isoni byabo, ibiteye isoni, mbabarire, babira ifuro ari ryo biteye isoni byabo. Ni inyenyeri zizerera, mwumva aho hantu kwavuga, ni inyenyeri zizerera zibikiye umwijima w'icuraburindi. Ni inyenyeri zizerera, babira n'abadayimoni. Ni inyenyeri zizerera zibikiye umwijima w'icuraburindi.
ni inyenyeri zizerera. Nagira ngo mbereka ko ziriya nyenyeri bavuga ngo zamanutse zikaragarikira mu isi, nk'uko igiti cy'umutini iyo gihushwe n'umuyaga gihagarikira imbuto zacyo, ari abadayimoni bazamanukana na Satani. Kandi Rudolf Steiner yarabyanditse mu gitabo La Chute des Esprits de Ténèbres, ni naho yanditse ya magambo avuga ngo bya bindi nabasobanuye bijyanye n'uze ngo bazafata abaganga b'ibisahiranda bakunda ibintu kurenza abantu, baba convaincre gutera abantu ibintu iby'inkingo, hanyuma abo bantu bahinduka ukundi kuntu, bahinduke ngo abantu bari batagira akantu k'Imana muri bo, ahubwo bahindutse materiyeri zo kwakira Satani. Bibiliya rero hari ahantu iyo umuntu hasomye ashobora gukeka ko inyenyeri ziriya nyenyeri tubona ku ijoro zamanuka zikikubita hasi, ariko ni abadayimoni. Turagumya turebe ikintu bisobanura, ikintu biriya bintu by'inyenyeri bisobanura. Muri Yesaya ibice 14 umurongo wa 12 kugera ku wa 14. Yesaya ibice 14 umurongo wa 12 kugeza ku wa 14 bavuga ngo wa nyenyeri yo mu ruturuturu. Umve ko Satani nawe yitwa inyenyeri, ni inyenyeri zizagwa zimanuka, ni inyenyeri yo mu ruturuturu izamanuka n'izindi nyenyeri z'ingabo zazo. Wa nyenyeri yo mu ruturuturu we, wa mwana w'umuseke we, ko wavuye mu ijuru ukagwa, waneshaga amahanga, ko baguciye bakakugeza ku butaka. Ahangaha ni ikivugo ngiye kumva ikivugo kiri noneho cyanditse muri Bibiliya. Satani abwira aba bantu bamukurikira uko kivuga, ntababwire buriya bugome bwose n'ibindi byose byari muri kiriya kivugo cyorosowe ejo bundi. Ngo waribwiraga uti nzazamuka njye mu ijuru, nkuze intebe yanjye y'ubwami isumbe inyenyeri z'Imana. Inyenyeri z'Imana, mwumvise inyenyeri zagarutsemo abamarayika n'inyenyeri z'Imana, nsumbe inyenyeri z'Imana. Kandi uti nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikasi, nzazamuka ndenge aho ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose. Icyo ni ikivugo cya Satani ariko abwira bari abantu bo hejuru bamukurikira, yewe nzazamuka njye mu ijuru, nkuze intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, niko ababwira. Kandi nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'impera y'ikasikasi. Mwibuke yuko ubwami bw'umwijima nabo bakomvuata kuza, nako niko bavuga bazashyira guverinoma centre ya guverinoma mondiale cyangwa capitale ya guverinoma mondiale i Yerusalemu. Nzamuka ndenge aho ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose. Ariko uzamanuka ikuzimu ugere ku ndiba y'urwobo. Abazabibona, haleluya, abazabibona bazakwitegereza cyane, bagutekerezeho bati uyu niwe wahindishaga isi umushyitsi akanyeganyeza ubwami. Uyu niwe wahindishaga isi umushyitsi akanyeganyeza ubwami, agahindura isi ubutayu, asenya imidugudu. Nkuko yavuze ngo je couvre le monde de ruine, je couvre le monde de ruine, kuvuga ngo ntwikiriza isi ibisigazwa by'ibyo nasenye. Uyu nguyu niwe wahindishaga isi umushyitsi akanyeganyeza ubwami, agahindura isi ubutayu, asenya imidugudu yo muri yo, ntarekure abanyagano. Kwa kundi arwana afata abantu bugwate, ntarekure abanyagano. Niyo mpamvu rero iyo urebye witegereze uje uno murongo wo mu byahishuwe, murongo mu byahishuwe ibice 6 umurongo wa 12 kugeza ku wa 13, abantu batekereza yuko ari inyenyeri zamanuka zikagwa mu isi, ariko ni abadayimoni na Satani bazamanuka muri biriya bintu bya Birmingham. Byabere Birmingham yarari guca amarenga ko abadayimoni bazamanuka, kandi abazabakira bakabasenga aribo bazabasha gukorana nawe cyangwa se kubana nawe amahoro, aribo bazabasha kubana nawe amahoro. Niyo mpamvu ntekereza yuko, nibwira yuko, nkeka yuko, mbivuze inshuro nyinshi cyane kugira ngo hatagira umuntu uzavugira ibyo ntavuze, itorero rizava mu isi mbere yuko ziriya nyenyeri zimanuka, mbere yuko bari abadayimoni bamanuka. Kubera iki?
kubera ko iyo usomye mu byahishuwe ibyahishuwe byose, iyo ugeze ku byahishuwe ibice 4 umurongo wa mbere ntiwongera kubona itorero riba ryagiye. Itorero rigenda ku byahishuwe ibice 3 ku mirongo ihera, ku bice 4 umurongo wa mbere ntiwongera kubona itorero, kuzagenda kugeza igihe ku bice 19 aho Yesu azagarukana n'itorero. Haleluya. Noneho mu bice 6 niho biriya byago byose bikurikirana, byose ko bikurikirana biza itorero ryaragiye. Imana ishimwe cyane, biza itorero ryaragiye. Rero mu kurangiza nagira ngo mbasabe ikiganiro ntabwo cyabaye kirekire, nzi ko kiza kuba kirekire. Nagira ngo mbasabe guhitamo umugaba hagati ya Yesu na Satani. Mbasabe guhitamo umugaba mukorera cyangwa se mu Rwanda mu ruhande rwe, hagati ya Yesu na Satani. Hagati ya Yesu na Satani muhisemo nde? Muri byavuze ngo nge nahisemo kuba wa Yesu. Nge nahisemo kurwana ku rugamba rwa Yesu. Nahisemo kujya mu ngabo za Kristo. Turi bake. Ijambo ry'Imana riravuga ngo dusa n'abenda gupfa ariko turi bazima. Dusa n'abakene ariko dutungishije benshi. Ijambo ry'Imana riravuga ngo dukubita hasi impaka. Haleluya. N'ikintu cyose kishyira hejuru kurwanya kumenya Imana tukakigomorera Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibyo bintu narabirebye ejo bundi, hari umuntu twagundaga ibintu yari yagize ubwiru abisukaho byose. Nababwira rero wa muntu we, reka nkubwire ijambo ry'Imana uko rivuga, riravuga ngo dukubita hasi impaka n'ibintu byose byari byishyize hejuru kurwanya kumenya Imana tukabigomororera Kristo. Haleluya. Nagira ngo mbasabe abantu mwese mwumvise ibi bintu Satani ari gutegura, mwumvise ko Satani ari kurwana ikinyuma. Abantu hari igihe nibuka ibintu bikantangaza cyane. Iriya ntambara yabaye muri Kongo yarantangaje cyane, nari nzi ko ntaza kuyivugaho ariko reka nyivugeho gatoya. Kabarebe yajyaga aza muri kaminuza, nicyo kintu twakundiraga Kabarebe, kuri Kabarebe bazi kuvuga amacumu neza cyane kandi akavuga aseka nyine, ntushobora kumenya yuko reka no kujya mu bintu byinshi cyane. Kabarebe bazi kuvuga amacumu neza cyane. Ariko twebwe iriya ntambara turayizi ko byagenze, abantu benshi barayizi. Igihe nagendaga mu nzira ntora ibitabo, ndimwe nza gutora Jeune Afrique rwose yari nshyashya, iri gusobanura ukuntu biriya bintu byagenze, isobanura ukuntu biriya oh my goodness. Ofete intambara itangira mu buto hari umuntu uzi kuvuga cyane. Ejo nahoze nganira n'umukongomani aho twakoraga, mwibutsa amagambo amwe ya mu buto. Yari umuntu uzi kuvuga iringara cyane. Hari ahantu yageze ari kuvuga iringara, wenda abantu bazi iringara muraza kunkosora, ariko iringara ni ururimi ruvugana igikangate cyane ku buryo ugira ngo uwo muntu uri kurivuga ni intwari ikomeye cyane. Aravuga ngo soki ngo yokaka na roba oyo ekoyaye yangwe ringikoroba arme ezari moderniser arme ezari organiser discipline ya solo ekotina kati arme nati akamayere nanganda ba bele rouge na ba bele vert na ba fantasé na arme mobimba na bino botelemi wana. Ngo nimwumva ndi kuvuga ngo adevienne que pour, ngo nimwumva mvuga ngo ikiba kibe, ngo nuko nizeye ingabo zanjye, ngo nuko nzi yuko ingabo zanjye ziri organiser, ingabo zanjye ziri discipline, ngo discipline ya solo, ngo discipline hejuru ngwiri mu ngabo zanjye, ngo ndizeye mwebwe ba bele rouge, mwebwe abambaye ingofero zitukura babitaga bele rouge, abambaye ingofero z'icyatsi babitaga bele vert, mwebwe ba bele vert, mwebwe ba bele rouge, nizeye mwebwe barwanira ku butaka na rume mobimba n'ingabo zose na bino botelemi wana, na mwebwe muhagaze aho ngaho. Yari kubwira abantu bakamukomera amashyi bati mu butu wa mbere. Ni nkora muri Chade amagambo amwe, ijambo rimwe rya mubutu bajyaga barigurisha amasefa 100 kugira ngo ujye uryitabiraho rize nka sonori uryitabireho. Yarazi kuvuga cyane, yari afite n'ingabo nyinshi cyane, ariko icyo gipindi cye nticyamuje gutsindwa, yaratsinzwe rwose. Urugamba rwatangiye Daeri, umuntu wari chef d'état major nawe yitwaga Mayere bisobanura espoir. Uwo mugabo baramukorompa, noneho akajya abwira abantu bya bintu ababwira ngo abasirikare bato ntibabazi biri kuba aho bageze, batese ko badusatiye tugeze ati ropriyevu bakiropriya, bagera ikisangane ngese ko badusatiye bageze ikisangane tubigenze ropriyevu bari ropriya kugeza bageze Kinshasa. Abonye bageze Kinshasa abwira mu butu ati mon maréchal je ne suis plus capable d'assurer votre sécurité, il faut que vous partiez.
undi aravuga ati je pars mais je serai de retour lundi. Ngo marishari wanjye ngo ntago ngishoboye, ngo ntago gishoboye kurinda umutekano wawe, ngo ukwiriye guhunga. N'abandi baravuga ati ndahunze ariko nzagaruka. Yari umuntu utaripfana mu buto, ariko icyo uko kutaripfana ntibyamuje gutsindwa. Kubera iki? Kubera yuko d'abord yarazi ko atari kurwana, yarabizi ko ingabo ze zitararuganize, bya bindi bango naruganize, yarazi ko ingabo ze zitari discipline, zagira discipline, kubera yuko bahoraga biba basahura bagira gute bambura abantu. Kandi wari bigishe mu byo bita article 15 ingingo ya 15 yitwa debrouillez-vous. Yarazi neza ko ari kurwana ari afite igihugu gidafite resolute, gidafite imihanda, gidafite iki. Yarazi neza ko ari kurwana n'abantu bari gukora intambara de procuration, intambara iyo bubwabo batikoreye ahubwo boherejwe n'ikindi gihugu gikomeye cyane ntari buvuge hano. Yarazi neza rwose ko yarazi ko arwaye, yari afite indwara ikomeye yaje no kumwica nyuma. Yarabizi neza, ariko agatera igipindi kugira ngo ingabo zigumye ku rugamba. Satani rero nawe ari gutera abantu igipindi, ari kubaha amafaranga, ari kubambika neza, ari kubizeza ibikomeye cyane, ariko agiye gutsindwa. Kandi nawe arabizi ko yatsinzwe, nawe arabizi ko azatsindwa, kuko byanditse muri Bibiliya ngo bazarwanya umwana w'intama, kandi umwana w'intama azabanesha, ngo kuko ari mutware abatware n'umwami w'abami, ngo kandi n'abari kumwe nawe batoranijwe nawe bahamagara nawe, ngo bazanesha iyo nyamaswa. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi nagira ngo uhitemo umwami urwana mu ruhande rwe. Haleluya, haleluya. Nubwo harimo umubabaro, hari umuririmbyi yavuze ngo ndabizi neza ko harimo inzara, ndabizi neza ko harimo urupfu, ndabizi neza ko harimo ibyago, ariko jyewe nzemera nyuremo. Harimo inzara, harimo imibabaro, harimo urupfu, harimo ibyago. Turi na bake cyane, ariko dufite ikipe idatsindwa. Haleluya. Amateka yacu, inkuru yacu izarangira neza, izarangira tunesheje, izarangira Yesu anesheje uru rugamba hamwe n'abera bose. Uyu munsi nakwinginga ngo uhitemo Yesu Kristo kugira ngo umurwanane mu ntambara imwe. Umurenge avuga ngo umwamagabye ingabo ze kurwana n'ibyaha, umwamagabye ingabo ze kurwana n'ibyaha, umugaba n'umwana we intwari ye ninde. Oh, haleluya, haleluya. Umwami agabye ingabo ze kurwana n'ibyaha, umugaba n'umwana we intwari ye ninde. Reka turangize dusenga. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ndagushimye Mana, ugira neza. Iki kiganiro niwe utumye gicaho. Narwanye intambara nyinshi kugira ngo giceho, ariko amakuru atanzwe hano yomeye ko atangwa. Ujye uyaherekeza buri umwe umusobanurire aho nagiye guca amarenga, ugende uhasobanura mu mitima y'abantu. Tubisenge mu izina rya Yesu Kristo. Amen.